aba ari mama w'abana. Biragoye kugira icyo mvuga ariko nanone mvuga. Reka dushime Imana bari twitaho uko bwije n'uko bukeye. Imana ni igitangaza, irahambaye. Ntabwo icyubahiro. Nkomeje gushimira abantu, inshuti n'abavandimwe bakomeje kuza batugana badutabara. Tubashime, Imana ikomeze ibahe umugisha. Igisubizo wa mukobwa mukuru mwabonyemo umwana wa mukuru wanjye, ariko namufataga nk'umwana wanjye. Biragoye kugira icyo mvuga ariko birakwiye kumvuga. Reka nshime Imana ikomeje kubana nanjye imbaraga. Ndashimira nanone mwebwe abantu mukomeje kuza mutugana, muza kudutabara, muduhumuriza uko bwije n'uko bukeye. Imana ibampere umugisha. Imana ni igitangaza. Ntabwo nabitekerezaga. Umuryango wanjye twari tubanye neza bikomeye pe. Navuga ko ari ijuru rito. Umugabo wanjye yankundaga, namukundaga. Byarenze kuba sheri. Abura kumwita ku buryo avuga ngo nziye kandi ibyiringiro ko nzamubona. Imana yaduhaye impano nziza, umwana w'umuhungu w'imfura witwa Aruno. Aruno yari umwana udasanzwe, afite imico papa we. Yakundaga Imana. Papa we yarabateguye, ndabizi neza. Yarabateguye nzamubona, nzamubona. Imana irongera iduha umwana waho atagize, njyewe yaranejeje. Yagombaga kunkorera yarabikoze. Nubwo inzozi ze abashije kuzibona zirebesha amaso. Imana yamuruhuye, hari byinshi yamurinze. Uyu mwana afite amateka kuko namuhamagaraga mu mazina yose. Nahamagaraga mama Aruno, nahamagaraga mama Aruno, nahamagaraga mama Nene, nahamagaraga mama Titi. Yari afite amazina menshi nahamagara, ariko ashingiye ku
bandi bene nyina abona aho ngaho. Niko navuga gusa Imana babariye, hari ibintu byinshi babariye. Bakundaga papa wabo, bikundanye ngo birajyana. Bakundanaga cyane, gusa Imana imbabarire, amanje kwitotomba. Imana avuga ni kubera iki yemeye ko nsigara, ariko Imana ifiteho umugambi ukomeye, kuko papa wabo nanjye yifuje ko bagendana bagatahana, ariko ntabwo yabashije gukunda. Ariko impamvu zinturutse ari ubushake bw'Imana. Imana yateguye izi mpamvu, kandi nanjye ndaharanira, namwe ntashidikanya ko muri kiriya gitondo ngomba kubiharanira uko byagenda kose, kugira ngo hanye nkazabona. Kandi mfite kwizera pe. Ntiwavuga byinshi kuri bo, gusa sinabirangiza. Ncumbikira ngaha.